Guha ikaze cyane kuri channel, nizere yuko umeze neza cyane kandi uri kugira ibihe byiza aho uherereye hose. Uyu munsi rero ndagira ngo nganirize abasore mbabwira ibintu bishobora kubafasha gutuma umukobwa muri gukundana nawe mu by'ukuri agukunda cyane cyane birushijeho mu mubano wanyu. Hari ibintu rero ugomba gukora kugira ngo ibyo bintu mu by'ukuri bigerweho. Ikintu cya mbere rero cyatuma umukobwa agukunda mu by'ukuri ntifuze kuva muri uwo mubano n'umunsi n'umwe, niyo umukobwa umushyigikiye mu bintu uzi neza yuko akunda. Iyo ushyigikiye umukobwa mu bintu akunda, ni ikintu kimwe navuga yuko gituma aramba muri uwo mubano wanyu, kuko iyo umushyigikiye nta kabuza aba yumva yuko ejo cyangwa ejo bundi inzozi yari afite ari mutoya cyangwa se arangije ishuri cyangwa se inzozi afite mu bihe bizaza, iyo abonye umushyigikiye agira icyo cyizere, akagira izo mbaraga, akagira uwo mwete, akavuga ati nta kabuza ibi bintu nzabigeraho kubera yuko mfite umuntu mu by'ukuri unteye inkunga mu bitugu. Ikindi kintu wakora hano, iyo ukundana n'umukobwa ukamuha ikintu cyitwa agaciro. Iyo umukobwa abonye yuko ahawe agaciro mu mubano, ni ikintu navuga yuko kimukomeza cyane ndetse kikanatuma yifuza kuguma muri uwo mubano, kuko ntawakwifuza gutukwa, ntawakwifuza kubwirwa amagambo adafite akamaro, ntawakwifuza gukubitwa. So, iyo uhaye umukobwa agaciro nk'ako ngako, ukamwereka ko ari umwari, ari umuzirankoni, ari umuzira amagambo mabi, ari uzirwa ku gucibwa inyuma, ibyo ni ibintu bimwereka yuko mu by'ukuri nta kabuza ni wowe musore ushobora kuba wararemewe kugira ngo ubane nawe. So icyo ni ikintu cya kabiri ugomba gukora, ni ukumuha agaciro gakomeye cyane muri uwo mubano wanyu, ukamufata nk'igi, ukamufata nk'ikintu kidasanzwe, ukamutandukanya n'abandi muri makeya, ukamwereka ko ari uwa special cyane kurusha abandi bose ushobora kuba waramenye cyangwa se ubona bari guhitahita. So iyo ubimweretse muri uwo mubano wanyu, nta kabuza akugumaho kubera yuko abona yuko umwitaho bidasanzwe, umushyigikira bidasanzwe, so umuhereza care irushije ibindi byose navuga kuri iyi si. So gerageza uri umukobwa wawe respect muri byose cyangwa se umuha agaciro, nta kabuza azakwirukankaho umunsi n'amanywa na nijoro kugira ngo umubane nawe. Ikindi kintu rero hano wakongera ugakora gikomeye cyane, iyo uri kumwe n'umukobwa ni byiza ko utangira gukora ibintu hamwe. Ndavuga ibintu hamwe gute? Niba uri umusore ukaba ukunda kujya muri gym, ni byiza ko ugira umusheri wawe yuza kuri gym hamwe nanjye. Ese dushobora kujya koga hamwe kuri piscine? Urabona yuko ibintu byose urashaka kugira ngo abibemo nawe. So ndashaka se kujya gusura ababyara banjye, ese wanyemerera kugira ngo tujyane? Ndashaka se gukora ikintu mu rugo, ese waza ukamfasha tukagikora hamwe? So, ukabona yuko uriho uramwereka yuko umushaka mu buzima bwawe, ariko utari wana bimwe utabimweruriye muri makeya, ariko ikaba ari nka clue cyangwa se ikaba ari nk'akamenyetso gatoya ushaka kugira ngo abibone yuko mu by'ukuri umukeneye mu buzima bwawe. So iyo mukoze ibintu hamwe rero, ni ibintu mu by'ukuri bituma umukobwa arushaho kugukunda umunsi ku wundi, akifuza kugira ngo mubane nawe. Nta kintu gishimisha abakobwa aho bava bakagira iyo abasore bateze amatwi bakabumva iyo bari kubabyira ikintu. Hari igihe usanga uganiriza umuntu umukunzi wawe mu by'ukuri ntaha agaciro ibyo umubwira, ushaka kumubwira akantu gatoya cyane kuri we ntabiha agaciro, ariko wowe mukobwa wabivuze ukabona yuko ni ibintu bikuremereye kandi wifuza yuko bikemurwa cyangwa se
bikorwa. So wowe musore rero, iyo umukobwa ari kukuganiriza, mu by'ukuri ikintu ugomba gukora ni ukwicara hasi ukamutega ugutwi, ukumva ibintu akubwira, ukabiha agaciro. Abakobwa hari igihe mu by'ukuri basaba ibintu byinshi, ariko iyo umuteze amatwi ukabona uti niba yanagusabye ati ndashaka ikintu runaka, ntabwo uri capable yo kukigeraho, gerageza ukimusubize aho kugira ngo ucire ibiti mu matwi, use nkaho utumvishije ikintu yakubwiye, use nkaho utagihaye agaciro. So mu bintu binezeza abakobwa bishoboka byose, niyo bakubwiye ikintu bakabona urabumvishije, bakabona yuko uhaye importance ibintu bakubwiye. So ibyo rero iyo ubikoreye umukobwa nta kabuza, ni ikintu nabonye kenshi gituma baguma iruhande rwanyu, bavuga bati uyu we niba anyumvira, uyu we niba amubwira akumva utubazo twanjye, agashaka kugira ngo tubiganireho kugira tubone ibisubizo. Ni ukuvuga yuko mu by'ukuri arankunda by'ukuri, ntago ambeshye. Kuko iyo ukundana n'umuntu utagutega amatwi, akenshi ni ikimenyetso kibi cyane. Ni ukuvuga yuko communication yanyu iba iri hasi cyane. Ejo cyangwa ejo bundi niyo mwabana, usanga yuko utabihaye importance ibintu ibyo ari byo byose yakubwira. Niyo yakubwira ati rent tugomba kwishyura uyu munsi, ntabwo abiha umwanya arikomereza nyine, kubera yuko ntabwo yigeze akumva muri cya gihe mukiri muri za fiançailles, cyangwa se mukiri abakope kopine. So ni byiza rero gutega ugutwi umukobwa mukundana, ukumva ibyo akubwira, kugira ngo agumye akugirire icyizere, agumye akumenye umunsi ku wundi. Wowe musore urabizi neza yuko abakobwa mu bintu biba nezeza kuri iyi si ni communication hagati yanyu mwembi. Ese ihagaze gute? Ese ufata iminota ingahe ku munsi kugira ngo ube in touch n'uwo mukobwa wawe, umuganirize, umenye uko yiriwe, yariye iki, akazi kagenze gute? Umukobwa uwo ari we wese, niba ushaka kugira ngo umwegukane mu by'ukuri, make sure communication yawe ibe imeze neza, kandi umakinge sure yuko communication yawe ifite reciproc. Ni ukuvuga yuko niba atagusubiza mu by'ukuri, umwandikira umunsi ku wundi, ukabona umaze ibyumweru bibiri bitatu ntagusubiza, aho wowe wenyine uhita wifatira umwanzuro. Rero hari abakobwa uzi neza yuko baba bakeneye yuko ubitaho, ubabwira uko, ubabaza uko biriwe, ubabaza uti wariye iki, ubabaza uti akazi kagenze gute. Hari abakobwa benshi bakeneye care nk'izo ngizo. Rero iyo uzitanze ni ikintu navuga yuko umukobwa iyo agufashe ntashobora kukurekura, kubera yuko uba usa nkaho uri kuhira rwa rurabo navuze, kugira ngo rukomere, ni rwa rukundo muri makeya twagereranya n'ururabo. So ikintu cyo kumuganiriza iminota 10 ku munsi, text message cyangwa se kumuhamagara cyangwa se kumwandikira ibarwa cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo, ni ibintu bibanezeza cyane, bituma umunsi ku wundi bakugumaho, kubera yuko babona yuko ubashyigikiye cyangwa se ubitayeho bidasanzwe. So icyo ni ikintu cyiza cyo kwitaho cyane niba uri gukundana n'umukobwa wawe. Ikintu cya gatandatu, iyo umukobwa akikubonyeho hano, ndavuga yuko ijana ku ijana arakugundira, ntaho ajya, kubera yuko abona yuko uri umunyakuri. Iyo uri umusore rero, amagambo uvuga akenshi uyashyira mu bikorwa. Iyo umukobwa abonye icyo kintu kuri wowe, nta kabuza akugumaho, kubera yuko ntawanga kumva ukuri. Iyo umubwiye uti turajya aha hantu izi saha n'izi saha, make sure yuko uba uri aho hantu izo saha n'izo saha. Niba umubwiye uti nzakugurira iki ngiki, make sure icyo kintu ugikore. Niba umubwiye uti tuzajya aha n'aha, make sure icyo kintu ugikore. So umukobwa rero iyo wahuje amagambo yawe n'ibikorwa byawe bikagendera ahantu hamwe, ni ikintu kibanyura kurusha ibindi byose, kuko babona yuko uri umuntu wo kwizerwa, kandi ejo n'ejo bundi niyo wamwegukana ukamushyira mu mago, nta kabuza ibyo wakoze ukiri umusore
nuba n'umugabo nicyo kizakuranga. So ni byiza rero yuko amagambo yanyu ndetse n'ibikorwa bigomba guhura buri munsi mu gihe murimo muraganiriza abakobwa, kuko nibyo bibashimisha cyane. Ikintu cya nyuma rero ngiye kurangirizaho, buri mukobwa wese aho ava akagera yifuza kumva yuko ari mwiza. Wowe musore rero ni byiza yuko uhora ubwira umukobwa wawe ko ari mwiza, n'ubundi niba mwarakuye ku nshuro ya mbere, iyo bote ye uko yari ameze ni ikintu cya mbere wamubonyeho, ni nayo mpamvu wateye intambwe ukamwegera ukamubwira yuko umukunze kubera iki n'iki, kubera karakteri izi n'izi. Ni byiza rero yuko ibyo bintu uhora ubimubwira buri munsi muri uwo mubano wanyu. Hari igihe ubana n'umuntu ugasanga mubanye nawe amezi runaka, imyaka runaka, ukabona ibintu byanyu biri kugenda bicumbagira umunsi ku wundi, kubera yuko musa nk'aho muhararukanywe, nk'aho nta ukita ku wundi, mwaramenyanye bihagije, you know, ukabona yuko cya kintu cyabahuje muri make ukabona gisa nkaho kiri kugabanyuka. So, ni byiza rero guhora umubwira uti uri mwiza cyane, nkunda impumuro yawe, nkunda uburyo wambara ukaberwa. Ashobora kuba yambaye imyenda kuri we akiyumvamo ko ari comfortable kuyambara, ariko wowe ugatangira kumuca intege umubwira uti ibyo bintu wambaye ndabona kabisa biri bizarre, ntabwo mbikunze, bivanemo, you know. Ni byiza kumubwira yuko uko yabateye uko ariko kose, imyambaro yaba yambaye iyo ariyo yose, ntabwo mvuze ya myambaro iteye isoni kuba wambaye hejuru ubusa cyangwa se hasi ubusa, ntabwo ari byo ndi kuvuga. Ariko hari igihe umuntu abona umwambaro akawishimira, wowe rero niba uwo mwambaro umwegereye cyane ukabona utangiye kumuca intege, ukabona utangiye kumudekuraja, you know, kuri we agatangira kugenda ata ikintu cya confidence muri we, kandi ari wowe wakagombye kumushyiramo iyo confidence. Ni byiza rero kumubwira uti uri mwiza cyane, nkunda uburyo usa, nkunda uburyo wahindutse, yarabyaye se cyangwa se bimeze gutya na gutya. Ntumuce intege, ahubwo umushyigikire, umubwire ko uko wamubonye mbere na n'ubu ni ko ari, nta kintu cyahindutse. Ntimuterane amagambo mu buryo bwo ku gucana intege kubera yuko umubiri wahindutse, cyangwa se kubera yuko, you know, hari igihe ibihe bigenda bihinduka. So ni byiza rero kumushyigikira, ukamubwira ko yambaye neza, ukamubwira ko ari mwiza every day, ukamubwira ko aberwa, you know, utuntu nk'utwo ngutwo. So ni ibyo ngibyo rero nagira ngo mbabwire uyu munsi, nimukurikiza ibi bintu mbagejejeho uyu munsi, nizere ko hari bishobora gufasha mu mubano wanyu, kuko nta kindi mbereho kuri iyi channel ni ukugira ngo nkuze urukundo, ndetse niba ufite n'ibikomere nabyo turebe yuko twabikiza mu zindi nzira, kugira ngo umubano wanyu ukomere ejo cyangwa ejo bundi uzabahire, muzagire urugo rukomeye cyane. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Bye bye.